Ari kugusuhuza. Uyu nguyu ni Umushinwa uturutse mu Bushinwa, ariko w'igikara. Munsi ntabwo uri kumva ko Abashinwa se basa? Oya, ni uko nyine ari uruhu rwe, ariko nawe Things say they white. Mumu man. Ahantu ahubwo si wowe uri ready kujya mu Bushinwa? Kujya mu Bushinwa se byanyuma ni iki? Ujyanwayo n'uyu Mushinwa. Ntabwo ndi kwizera ko ari Umushinwa. Nose uri kumva ari kuvuga Ikinyarwanda? Okay, ni Umushinwa ariko w'igikara. Okay, uretse mubwire, uyu nguyu ni Umushinwa ariko w'igikara. Noneho ukuntu biteye, mbwira nimba uri ready kujya mu Bushinwa. Uri ready? Noneho uyu nguyu ahagarariye umushinga, uri kumva, uri kujyana abantu mu Bushinwa, ariko yakubonye, biriya bintu ari kumbwira, ari kuvuga ngo yakwishimiye, ashaka kukujyanayo. Amafaranga. Amafaranga y'iki se kandi? Nugerayo uzabona amafaranga, amafaranga. Ari kukubwira ngo uzabona amafaranga menshi, imifuka yawe uzagira ahora yuzuye, niko ari kukubwira. Nibyo ari kukubwira. Okay, ari kukubwira ngo imifuka yawe izagira ahora yuzuye amafaranga nimujyana. Sasa rero ningera mu Bushinwa, ko nahazi, ko nta muntu nziranyewe nawe, nzaba Kandi muzaba mwajyanye. Ni ukugerayo bakaguha inzu yo guturamo, uri kumva, bakaguha n'akazi ko gukora. Okay, noneho uri kumva ari kuvuga ngo mbere y'uko ugenda, uri kumva, amafaranga ni amafaranga. N'ibiki? Mbese izajya kukurangira akazi kazajya karaguhemba amafaranga menshi. Ayo mafaranga ni ay'iki? Hmm? Ayo mafaranga ni ay'iki? Ni ayo kwiyandikisha. Yari ari kuvuga ngo yakubonye, abona nawe waba umukozi mwiza, agiye kukujyanayo. Akuvuga ngo amasaha ari kwihuta, ngo mubwire ashaka kugenda kureba n'abandi. Ni angahe sasa? Ni 300,000 gusa, ni 300,000 gusa. Ibihumbi ayo mafaranga? Mbese ntabwo uzajya urahembwa miliyoni ku kwezi? Mu ukuntu ugiye muri injijira. Ubwo si ukubona ayo mafaranga nayakurahe? Reba ukuntu wambaye, urebe n'ukuntu usa. Weho bari kuguha amahirwe yo kujya hanze kandi wabona utaranize. Amasaha yamusize, niko ari kukubwira, agira vuba we, ni twigendere ingo. Reka ndebe ko ndabona. None si nta kintu waba ufite ngo ube ugisize kugira ngo twizere ko uragaruka, utaba uri kudutesha umwanya w'ubusa? Nta kintu mfite uretse telefone yonyine mfite. Ubwo reka njye gushaka. Oya, nta kibazo, buyisize, uragaruka tukadusanga hano. Amasaha yagiye, urahadusanga. Ahubwo yisiga wowe, ugenda uri kwihuta. Umuntu ufite amarende ntabwo Gushaka umuntu ufite amarende ntabwo yaba amarende. Sikaga telefone baraduhaga. Abe make nayo tuyabona. Kandi ibi bintu urakomeza kutubura gakeya, urabona udufaranga dukeya. Uri kumva Igishinwa ndi kuvuga ahantu nakigiye? Uzi ahantu nakigiye iki Gishinwa? Uzi minerivare? Nta kintu ntakoze, hari ikintu ntakoze. None wowe uri no gusobanura n'ibintu utanazi. Wagize amahirwe nguha akazi, none reba utangiye gutubura. Ubu agatelefone kangahe uri kubona turarya amangahe? Noneho ubwo uri kumbwira ku munwa wanjye waba ari ubusa nawe, ibintu byose navuze si byawe. Ukakubwira tugende, ubwo tujye gushaka ahandi hantu. Ahandi ho nitubona bikeya, uraryamo makeya. Uri kumva umuntu w'Umushinwa uri kuvuga shazurocwa. 送床，谁能不能床？谁说的床？别去玩这个了。小床，床。啊，是去跑去了，去弄了。谁能我去玩？谁能玩？你好。 Mwiriwe. Ese ntutureka tuvuge wa kibino wa. Rero uyu nguyu ni Umushinwa. Umusa guca. Ni uko wenda ari igikara, ariko ni Umushinwa. Ntabwo uri kubona ko afite n'amarebe? Ahubwo yabaye mu Rwanda cyane, ikirere cyo mu Rwanda nyine kimuhindura igikara. Naho ubundi yaje ari inzobe. Ibyo by'Abashinwa hano, ko n'Abashinwa tugera iki muje hano? Nyine uyu nguyu ni Umushinwa waturutse mu Bushinwa, ukumva? Noneho nyine ni umushinga mbese wo kujyana abantu mu Bushinwa, bakabakura mu Rwanda bakabajyana mu Bushinwa. Dore twagize abashitsi. Ari kukubwira ngo mwiriwe. Ni uwo hehe se? Uyu ni Umushinwa. Usa gutya se? Ni uko yabaye mu Rwanda igihe kinini, ikirere cyaho kikamuhindura igikara. Naho ubundi ni umushinga urukundo bamwohereje wo kuvana mu Rwanda akabajyana mu Bushinwa, buriye indege bakagenda. Mwese hano bitureba iki? Kandi ndi kubabwira ngo ari kujyana abantu mu Bushinwa. Twe hari ubwo bitureba nyine ko nta hantu twigeze turya tujya. Oya nyine, kandi ashaka kubajyanayo. Ashaka kubajyana mu Bushinwa nyine namwe. Ese uwo mushinga wanyu witwa gute? Mbere nabyo dusa n'umushinga uteye gute, ibiki n'ibiki? Uretse ashaka kubakura mu Rwanda akabajyana mu Bushinwa, kandi muzajya murabona amafaranga. Ibyo bintu se biba? Amafaranga ari kugira ngo cya amafaranga. Nuse azadukura inama mu Rwanda tujyane mu Bushinwa, nta bantu tuzi, nta n'amaki tuzi, gusa kandi ugeraho bakaguha n'inzu. Inzu se n'akazi se? Bakaguha akazi n'inzu yo kubamo batanakwishyuza. Cyangwa muri abatubuzi sha? Oya pe, ntabwo turabatubuza, uyu mushinga uranditswe. Ahubwo ni ukubajyana hanze, ukumva? Uwo mushinga ngo wabonye ari ugukura abantu mu bukene. Ni abashoramari bashaka gukura abantu mu bukene, rero uyu muntu niwe ubikuriye. Ni amafaranga makeya akajya kubakoreshereza inuza. Amafaranga arimo? None ni makeya, ariko none se ukazakujyana mu Bushinwa ukazajya urahembwa miliyoni. Angana ute? Ubwo ari make angana ute? Miliyoni makeya. Ehehe, magana angahe? Mana yanjye. Amafaranga yose? Ntabwo ari menshi. None se agiye kubakoreshereza. Magana yava hehe se? Ni menshi, ni menshi. Miliyoni ku kwezi. Reba, tanga 200,000 ugera abona miliyoni ku kwezi. None se tubyizere ko ariko kuri cyangwa nyine niko kuri uwo mushinga urananiye. Ahubwo amasaha ari kwihuta, amasaha ari kwihuta. Mugire mucapurishe nyine. Uratanga, umva mbabwire. Ni ugutanga 200,000. Uri kumva 200,000 ukazagira hamwe miliyoni buri kwezi, buri kwezi. Uri kumva utaba ugiye kuba umukire. Buri muntu 200 cyangwa twese 200. Umuryango 200. Oya buri muntu. Buri muntu 200. Yaba ari menshi. Ni menshi cyane. Ntabwo ari menshi. Ni menshi. Kandi buri muntu azagera ahabwa miliyoni ku kwezi, ku kwezi, bakaguha n'inzu. Aka kanya kuyabona ntabyashoboka pe, ntabyashoboka. Ntayo dufite, ntayo. Ni ukuri mugerageze mukubitirize hirya no hino, cyangwa se agende twigendere. Tugenda nyine turabiganira. Nimba twayabona. Ubundi aka kanya ntayahari. Ndetse arahita agenda. Umwe muri mwebwe arahita agenda, cyangwa mwadusigira wenda nk'ikintu cyangwa nka nimero tukazabahamagara ngiyo twayabonye. Dore bwije rero, urukumva mube mumucumbikiye, muri kumva ko mubonye n'amahirwe. Umushinwa agiye kurara mu nzu yanyu. Ducumbikire Umushinwa? Mumucumbikire. Arabyemera se buriya? Nuse ikibazo gihari. Nta n'umuntu umva nyine ikibazo, umva nkubwire. Nuko nta n'umwe mbese mfite wize hano mu rugo ngo bavuga icyo Gishinwa, ubwo nakenera ibintu. Nyine mwebwe ubundi mwebwe ikintu mugiye kunkorera, kumva kuko njye ntaraba mpari, kumva. Muririnda kumuvugisha amagambo menshi kuko ntabwo azi ikinyarwanda. Kumva, muririnda kumuvugisha amagambo menshi. Urumva Yewe, nakenera muntegereze. ikintu. Muntegereze ejo, ukumva nzaza kukureba. Ari kubabwira gutya. Ubuse ni ukurya. Gucumbikira. Ah, Ikibazo rwose. Turabyumva, naze ninjye, nta kibazo. Chukura kuchwa chuchurwa. Yobone wa. None si aya mafaranga? Oya, twaba turi kuyashaka. Tukayashaka. Mwe muri kuyashaka kandi hari n'abandi Ejo bashaka kuyamo. Ejo tuzagaruka mu Ejo rugo. murayaduha. Ejo tuzayabaha. Ejo tuzayashaka, tuzaba twayabonye. Ejo kuyaduha. Chukura ile kiri ngwana ida. Ejo kuyaduha. Ya ngene ngwana. Ugende muno uryame, ejo bazaduha amafaranga. Ejo Chukura. amafaranga. Ya. Chenji ngwana wa. Ya. Byose murakoze, reka nyine tumujyane iwe mu nzu, ubwo nahejo. Nta kibazo, ariko buretse manze tuvugane nawe. Chenji ngwana wa. Kini kini ngwana wa. Umfasi. Weho. Basaba amafaranga ugenda yajyana. Ubuse ejo batera duwa. Ejo bahise batu. Ejo bahise Kumbwira ngo batuvura. ntabwo bafite, sinabyumva gute? Ese ejo bahise batuvura. Tugiye kurara wabura n'ikintu uterura. Okay, nta bintu. Noneho wowe ibintu ugiye gukora, wewe ugiye kugenda, nanjye kanze nsigare ndi kubika. Urumva? Nabonye hari wagira ngo hari n'ibiryo byinshi. Sawa, dukunde guhuza. Eh, mama. Shigire uri kubona wa. Shigire uri kubona wa. Nahejo. Ni karibu. Shigire uri kubona wa. Wabura ni ikibara kajyanye nyine. Bamba barabura bakababara. Akajyanye. Turabasanga yose hano. Ntajya ntabari. Umeze uteze? Sawa. Mwabuze. Bahari. Rero burishije. Uzi ko mudusuye kare? Twasuye kare. Mwebwe mwari mwarabuze. Ubu yaheze ko duhari. Sha turahari pe. Ntabwo ubwo mwaba mukiva hano ariko. Kuva ubu dufite ubushitsi rwose, tumeze neza. Sohe. Nta makuru twababwiye ko ntacyo twabahaye. Nta nubwo mugiduhamagara pe, mwaratwanze, mwari kutwiryaho. Muki? Mushinwa? Umu? Umushinwa? Ntabwo mbyumva. Ni umushinwa se aturutse? Ehehe. Ko nzi ko mutarenga i Musanze. Twari tugiye kugenda kuva. Ntibarenga i Musanze ngo none ngo Turaje tugende muri murayi. Mufana iki? Turabakira nyuma n'ubu twe twagiye. Mufana iki? Ndi kubyumva no. Ntushake umva Umva nyine kurareba. mubwire. Ubu twagiye. Ni umuntu waje hano ashaka abantu bo kujyana mu mushinga i Bushinwa. Niyaduhisemo acumbitse hano rero. Oya. Mumbwire, uwo muntu si umuhungu n'umukobwa baba bari kumwe? Ni umuhungu. Bari kwivugishwa ubuntu bw'Ubushinwa. Oya, ntabwo baba bari Cyangwa ni abandi kutuvugisha, ni Ni Abashinwa. Abashinwa. Aba bantu ni Abatutsi. Reka reka. Ehehe. Iryo ni ishari. Agizwe ishari. Ntabwo ari wowe. Ntabwo ari Umutipe ngo w'urukara. Umutipe w'urukara nyine w'umushinwa, nyine ko ari ikirere nyine. Biragaragara ko ari Umushinwa. Umushinwa. Nyamara uwo ngo ni Wasanga ari gukorera Mbese ari mu nzu. Reka kubitinda, aho wasanga abatandukanye. Nyine amuzane amurebe. Amuzane, Genda umurebe, umuzane amurebe. Sawa hari. Nubwo yitwa turabakiranye. Murabakiranye, ndi Twagiye mu kubyumva pe. Bushinwa. Natwe aha njye nzabyemera nabi. Simuri kwipinga. Aha. Barambibonye, barambibonye ibyabo. Wa Mushinwa agiye. Ese kuba yuko wowe ubwite mu nzu imeze ute? Ndamubuze. Ehehe, agiye Intebe mu hehe? nzu nazo, televiziyo, amatelefone yacu yose, Noneho kanyenge musize mu nzu ngo ntawe uhari, urebye nabi pe. No mu cyumba cyose ntawe urimo. Ni ukuri ntawe. Mbibabwira sinabibabwira. Ntabishoboka, ntabishoboka. None se ntabwo waba wamubonye wenda aho yagiye? Ngo kanyenge musize mu nzu kano kanya. Njye nabibabwiraga ko ari wa wundi. Ndarebye Kari hose we ntawe. wanyibye. Nari ndi kubabwira Noneho ko wari ari we umuzanye. wanyibye. Nababwiye Inzu yose yayitondoye, ngo nta ni kintu cyasigaye mu nzu. Nababwiraga mukamakanya, mukamakanya. Ntabwo babonye umushinwa se? Umva, Kanyenge mwisigiye mu nzu. ibyo ngibyo bibaye nka Nta muntu telefone Telefone yanjye. yacu nayo arayitwara. Yose Byose byose. Uko ibyo bibaye nka Televiziyo, telefone yanjye, intebe, yaragatsindiriye. nta kintu dusigaranye mu nzu. Yaragatsindiye nanjye akanjye. Ntabwo byashoboka. Byabaye nk'ibyanjye. Ntabishoboka, ntabishoboka, ntibishoboka. Ubu turabigenya nta na nimero ze dufite. Wa mukobwa na nimero ze yaguhaye? Reka reka, gusa iyo yazimpariye he? Ntazo yampaye. Maze yari yabwiye ngo araza kumureba. Yari yabitubwiye ngo araje. Banamucumbike kubw'iyo mpamvu. Ibyo mubihebe. Ntabwo. Oya, oya, mutegereze uwo mukobwa murebe niba ari buze kumureba. Niba bipanze ubwo ubu nta twabona ubu byarangiye. Twabona. Ibyo mubihebe, nabibabwiye. Nanjye telefone yanjye narahebye, naratuje. Simbabaje ni agatelefone kanje we. Mwihangane nyine, mwihangane ariko. Aka kanya Nabibabwiraga. Baratubuza nitwe tugiye ngo muri Amerika, tugiye mu Bushinwa, tugiye hehe? Kuru twari twishimye. Mukibimbwira ubundi. Njye nta nubwo numva ko ibyo ngo bazatugurira inzu, ngo baduhe ibyo kurya, ngo ibiki n'ibiki. Nawe umuntu agu telefone yawe. Umva, njyewe baratsindiye agatelefone kanjye ngo ngiye kuguza amafaranga ngo yo kuba. Mbese nawe yari ari kumwe n'umukobwa? Yari kumwe n'umukobwa. Abantu hari abatubuzi. Nca mutuze ubwo mu bihe b'ibyo ngibyo byo. Inzu yose nta n'ikintu badusigiyemo.